utayeta umukobwa byishikirwa uvuze induru ngabuca inyuma ubwo ubundi urumva wagiye inka yose wenyine ukayimara ewe uri kuvuga ngo iki wa mwana ko nyoko sewe shari natubuno nutwa afite akabaro rwo kujyana muri wese kwirwa nk'inyuma na cyanda y'urumesha nyumvira papa nawe nukuri kw'imana erega umugore niba telefone rishize ku karubanda baraye kujyana da ceceka hangase wakana ubundi ubwo bugambo ubuga n'ubwesha ko nyoko se ubundi niyo yaba ari telefone ko yaba ari butushe yashize mu buryo ninde wamwemerada Ega papa, subizi kumugaba ari nkibati. Bitayisakaje neza urisanga mu baturanye. Erega no mu babataba muzarushaganya. Zarana mama sikata zimutwa. Ndaje no kuvanga rimwe zakajaganya harimo nabakubiswe. Ushobora kurana mama wako utamwaburanye. Yego. Etu murabakwirwa munesha umutwe mwabikaritazimwe. Ngumva munesha umutwe we na nyoko mwaranzenyirije. Papa naye nukuri kw'Imana twarizi ko nta kintu kiri mu nda kurya koko umwana webwa mu mutwe mwajya ngicyo mbavuga ho koko ushatse kuvuga ngo iki ubore reka tuza kwa kararitse rero utangiye kuvuga utugambo dutuma njye mu mutwe wanjye bijagarara ushatse kuvuga ko mu mutwe wanjye nta kintu kirimo ndakubona y'ubugenge nyoko naho twahaguma ndakubaga Gakuba, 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 Gakuba,